Buri mwaka abantu barenga 200 barapfa cyangwa bagakomereka bagerageza kumenya ibibera muri aya matongo yibagiranye. Aha ni ahantu hateye ubwoba abantu bataye, guhera ku birwa byibagiranye kugeza ku mujyi yaburiye mu gihe kubera ibyago. Aya matongo afite inkuru yo kutubwira. Ubundi se ni iyihe mpamvu yatumye abantu bahahunga, cyangwa ni ibiki byaba byarasigaye inyuma? Reka duhere kuri iki kirwa cyo muri Florida, Discovery Island. Uvuye ku mwaro wa Florida niho hari ikirwa cya Disney, ariko cyaje gufungwa mu buryo budasobanutse muri 99. Ubundi mbere iki kirwa cyariho pariki y'inyamaswa abantu bazaga gusura, ariko bigeze muri 99 iki kirwa cyahise gifungwa by'igitaraganya. Bavugaga ko kucyitaho byari bihenze, kandi ko bafunguye pariki nini hafi yaho, nta mpamvu batafunga iki kirwa. Ariko abantu barakibaza impamvu nyuma y'imyaka 25 iki kirwa kikirinzwe n'umutekano uhambaye, ku buryo n'umuntu ugerageje kuhegera afungwa n'amategeko. Ibyo byose byongera amayobera y'ibibera kuri iki kirwa bya nyabyo. Ariko mu kanya turabona ikirwa gihishe byinshi kurusha iki. Ariko reka tubanze turebe Chernobyl muri Ukraine. Mu 1989 igihe cyarahagaze mu mujyi wa Pripyat muri Ukraine, ahahoze ari mu rugo ku bantu 49,000, ari umujyi wishimye. Guturika mu ruganda rwa nucléaire rwa Chernobyl byahinduye igeno iteka ryose. Iyi mpanuka ikiba, uburozi bwa nucléaire bwuzuye mu kirere. Leta yohereza amabisi 1200 babwira abaturage ko bagiye by'akanya gato, bazongera bakagaruka. Ariko kugeza ku munsi wa none nta muntu n'umwe urasubirayo. Ibaze ko na n'ubu uburozi bwa nucléaire buriyo buhagije kuba bwakwica umuntu wese wahageze mu masaha make cyane akihava. Watekereza kujya muri uyu mujyi niho kwicukurira igituro. Mbere ko tureba hoteli ifite ahashize hateye ubwoba, reka dusure Taiwan, Shanzi Houses. Zagombaga kuba paradizo y'ahazaza, ahantu abakire bagomba kuruhukira mu majyaruguru ya Taiwan. Ariko izi nzu za Sanzi nta muntu n'umwe wigeze uzituramo. Wakibaza ngo byagenze gute? Kubaka byahagaze mu 1987 nyuma y'uruhererekane rw'impfu zidasobanutse, harimo impanuka no kubura kw'abakozi mu buryo butazwi. Nta numva muvuga ngo babatanzemo ibitambo. Abaturage bavuga ko imivumo ya kera ariyo yaba yarateye gupfa kw'aba bantu, abandi bakavuga ko izi nzu zubatse hejuru y'irimbi. Kuva icyo gihe izo nzu zahise zihagarara kubakwa, zimara imyaka amacumi zaratawe, kugeza mu 2010 ubwo zakorerwagaho, nubwo inkuru yazo igihari. Hari ahantu wagira ngo ntihagenewe kuzigera hubakwa. Gali Kundal Fort mu Buhinde. Uyu ni umutamenwa wubatse hejuru mu misozi ya Madhya Pradesh mu Buhinde, ukaba ugaragara nk'uko wabona irindi tongo ryose. Ariko iyo ugezemo imbere umwuka urahinduka. Abaturage bavuga ko inyubako yavumwe, ikanubakanwa n'amabanga akomeye, dore ko bavuga ko umuntu uhagiye nijoro adataha. Bavuga ko biterwa n'ubugambanyi n'urugomo byagiye bibera muri iyi ngoro mu bihe by'ubwami bugiye butandukanye bwayituyemo. Mu kanya turabona hoteli ifite ahashize hateye ubwoba, ariko reka tubanze dusure Hashima Island mu Buyapani. Uvuye ku mwaro wa Nagasaki hari ikirwa cya Hashima gifite ahashize hashariye. Mu gihe cy'intambara y'isi ya kabiri, Abayapani bafashe Abashinwa n'Abanyakoreya nk'imfungwa, babazana gukora imirimo y'uburetwa mu gucukura amakara ya coal kuri iki kirwa. Bamwe mu baharokotse bavuga ko abenshi muri bo biyahuye, bamwe bakarohama bagerageza gucika, ari nabyo bituma kuri iki kirwa haterwa n'abazimu. Ariko nyuma y'igihe kinini bahacukura aya makara, mu 1974 yaje gushira, abahabaga hose barahavanwa, hasigara ari amatongo. Ubu ibyatsi n'ibiti nibyo byituriye kuri iki kirwa, ariko nta muntu wemerewe kuba yahajya usibye abantu bake cyane nabo bafite uruhushya rwa leta y'Ubuyapani. Mbere yuko dusura ya hoteli yo muri Colombia, reka turebe Belchite muri Esipanye. Hagati muri Esipanye niho hari ibisigaramatongo by'umujyi wa Belchite wongoreye inkuru iteye ubwoba. Uwo wari umujyi mwiza, mu 1937 wibasiwe n'intambara y'abaturage ya Esipanye, Spanish Civil War, maze umujyi urashwanyagurika, abarenga 5000 bahaburira ubuzima. Nyuma y'uko intambara irangiye, Franco wari wafashe ubutegetsi yategetse ko uyu mujyi bawurekera gutyo mu rwego rwo kwishimira intsinzi. Ariko uyu munsi wa none abahaturiye bavuga ko nijoro bahumva urufaya rw'amasasu n'imiborogo, bavuga ko. Ari abazimu baba bahapfiriye. Ariko uyu mujyi ni ikimenyetso cy'uko intambara itica abantu gusa, ahubwo yica n'ahantu. Reka dusoreze kuri Hoteli de Salbo muri Colombia. Iyi ni hoteli yubatswe mu 1923, ifungurwa mu 1928, hafi y'isumo rya Tequendama. Ariko kubera iyi hoteli yubatse ku manga, abantu benshi bagiye bahiyahurira, kongeraho no guhumana k'umugezi wa Bogota, byaje gutuma iyi hoteli ifunga muri za 90. Inkuru zivuga ko iyi hoteli iterwa n'umuzimu, dore ko abahaturiye ngo bumva amajwi, bakabona n'urumuri rudasanzwe ruturuka muri iyi hoteli. Aha hari ahantu hatawe hateye ubwoba kurusha ahandi ku isi. Niba iyi video yagushimishije, wibuke gukora subscribe.